bumaze iminsi numva baravuga bati nimuceceke mwo gutabariza abo bamwita abasope. Abanyarwanda bose bafite ibibazo baterwa n'ubutegetsi bubi. Abanyarwanda bose barababaye, nimureke mwo kuvuga ibibazo abasope bafite. Nimucecekere aho ngaho, yewe harimo n'abo numvise bigira ibintu birebire bakabizanamo ibibazo bya jenoside, ngo ubwo turahamagarira abantu ngo kwica abandi, ibintu nk'ibyo ngibyo, ukagira ngo hari uturusha kumenya jenoside. Iyaba mwari muzi jenoside nk'uko tuyizi, ntabwo mwari kuvuga ayo magambo. Bamwe muri mwe mubeshya ko mwanarokotse mutarayirokotse. Ibyo ntimugire ngo ntitubizi. Ibyo rero byo kwitwaza jenoside ukayihimbira abandi kugira ngo ubacecekeshe, ubafunge umunwa, ntabwo bizaduhagarika na gatoya. Ikibazo nyamukuru numvise baribaza ngo tuzitwa ngo iki, ngo nidusubira mu gihugu tuzitwa nyine abasope nk'uko twavuye mu gihugu turi abasope? Ibi erega hariho n'ikintu abantu mwirengagiza, aba nabo turabita abavantara, tukabita igice cy'abasajya. Mwibuke uko twabitaga bakigera mu gihugu, mwibuke uko twabitaga bagitera u Rwanda. Abantu bataye ibyabo, abantu batanze ubuzima bwabo, abana bavuye mu mashuri imihanda yose barabasanga, bazi ko ari abavandimwe. Abakubitiye udufuni bangana iki? Hanyuma aho bamariye gufata igihugu byagenze bite? Imihanda yose, isi yose yabyinnye intsinzi ziko u Rwanda rugiye kuba u Rwanda rugangahuwe. Natwe rero nitugera mu gihugu ku mizo ya mbere, ku ikubitiro ya mbere, bazatwakira nk'abavandimwe kuko twarahunze igihugu. Bazatwakira nk'inshuti, niko twakiriye Inkotanyi. Reka mbasubize kugira ngo mubyumve neza. Bazatwakira nk'inshuti, bazatwakira nk'abavandimwe. Ariko nitumara gufata ubutegetsi tukitwara nk'uko Inkotanyi zitwara, bidateka bi tuzitwa abavantara. Vis-a-vis bidahagaze tuzitwa abavantara, kubera yuko tuzaba tumaze kwerekana ko tutakiri ba bandi ba bavandimwe bizeraga, za nshuti, ba bandi. Ibi tuvuga turimo kubwira Abanyarwanda tuzashyira mu bikorwa twitandukanyije nabyo. Ngiyi impamvu Inkotanyi umunsi zitwa abavantara, ngiyi impamvu uyu munsi bitwa agatsiko k'abasajya. Ariko tuzababwira kugeza ryari? Mu gihe bazaga twarabakiriye, tubana nabo, dukorana nabo. Pasiteri Bizimungu yataye ikigo, Faustin Twagiramungu yataye ubuyobozi, yari arimo, yarabayeho neza, bafatanya n'izo Nkotanyi bazita abavandimwe. Ese ubu uyu munsi bazita abavandimwe? Pasiteri Bizimungu yabita abavandimwe? Mujye mureka kubeshya Abanyarwanda no kubajijisha. Igihe Umunyarwanda akwakiriye mu nzu, ukashaka kumwimura mu nzu ye kugeza n'aho umusunikiye inyuma y'igihugu, ntabwo aba akikubara nk'umuvandimwe. Imyaka 26 ni myinshi ariko. Ni nayo mpamvu usanga uyu munsi ari mwe mwahagurutse mugahagarara ngo abasope bahagurutse. Yego, twahagurutse, ntabwo tuzahagarara. Ejo bundi mwagize mutya muduca muri humye, mutwara Ben Rutabana, murangije murabizimangatanya. Ubu ngubu yabaye nk'uruhitirizo cyangwa se urushinge, ntashaka kumushaka ngo amubone. Radari zose ntizishobora kumubona. None ngo niduceceke? Duceceke kubera iki? Mukomeze mutunyereze, mukomeze mutwice, mudupfukirane ku munwa. Ariko ubu se FPR ko yacecetse irabiyoba ibyo tuvuga? None mwebwe muri hanze ngo mwarwanyaga, ahubwo mwari mukwiriye kudushyigikira, kuko ibyo tuvuga turimo turatabariza Abanyarwanda, turimo turatabariza abari mu kaga. Ntabwo dushobora gutabariza umuntu utari mu kaga. Njye ntabwo nzatabariza Kabarebe na Ibingira n'abana babo n'imiryango yabo, kuko nta kaga barimo. Murumva, mwebwe mubona ko bari mu kaga, ni mwebwe mwakoranye nabo. N'ubundi mukiri kuri iyo myanya y'ubuyobozi, mukiri ba escort, bamwe numvaga ngo umuntu ba escort mwirirwa muvoma za mazutu mu modoka, ntabwo mwigeze mwibuka ko n'uwo musopa abaho, ahubwo uwo iyo mwahuraga mwamukubitaga inkonji mu mutwe.
ntago mwibwaga ko hari imfubyi, ntago mwibwaga ko hari incike y'umupfakazi iri hariya. Basi muzajye mutera abantu uburakari mugire ngo ibi byose ntitubibona. Dufatanyije namwe n'ayo mashyaka yo hanze turayashinze ntibiteye kabiri, muti ntabwo mugiye gushyiraho ingabo z'abasopi. Ingabo z'abasopi se mwazibonye he? Ziri he so? Ziri he izo ngabo mwari mwaciye ibikuba ngo Beni ngo afite ibihumbi n'ibihumbi? Biri he? Biri he? Biri he? Mwebwe mwari ku maradiyo ejo bundi murimo muvuga mwatwereka ingabo za Beni, mwatwereka se aho mwamushyize? Pima ke ntamushobora, ntabwo yamwise virusi. Hari igihano mwamuhaye. Abo bavantara bo basajya kugatsiko k'abasajya mwirwa mubundikiye siko karigishije Ben. None muratangiye ngo muje ngo kurengera ngo abasajya ngo ntibakabavuge ngo umuntu ntakavuga amarangamutima. Ndavuga kuko umuntu natinya ishyamba atinya icyo yahuriyemo nacyo. Amarangamutima se nzabuzwa n'iki? Kwa wowe niba waraje ukaba uri mu ngobyi neza neza, ukaba uri mu ngobyi y'uwo yakugatsiko k'abasajya, tuza ivugira ibyawe, ririmba uhimba imivugo, wikarage ucumugara, ariko umenye neza yuko ibyo byose uzabibazwa. Politike y'ivangura, politike y'ivangura iri kuri mwebwe, kuri mwebwe mwafasha abantu mukabirukana nabo. Uba abantu umuryango wa Beni, natwe twese mwatwirukana iki? Niba mwumva ko turi muri politike y'ivangura, ubuse amanama yabagaho muriga abakomiseri banyu ko bazana amavangura, ubuse nta mushobora yaririmbye inshuro zingahe ko Beni ari virusi? Namuhembye iki? Amahugurwa ya buri munsi ku Mhutu n'Umututsi bagomba kugendana murayibuka? Ariko mugira ngo tuvuge ibyanyu byose, mwarangize mukigeranyo ni nyinshi, mukaza mukafata platform mukabeshya Abanyarwanda ngo bari mu ivangura. Nta munsi n'uyu n'umwe abasope banyabo badahakirizwa, batiruka inyuma yako gatsiko k'abasajya, tuzananirwa kuvuga ibidukorerwa. N'ubutabazi tuzakomeza tubyake tubwake, tuzakomeza kandi kwamagana ibibera muri kiriya gihugu bikorerwa abavandimwe bacu, barimo kwamburwa amasambu, barimo gusenyerwa inzu, barimo kurihishwa imisoro y'ikirenga kugira ngo babake ubutaka bwabo, babuzwa amajyo, barimo gutuzwa mu tudukuru tw'amazu bari bifitiye imiryango, bari bifite gakondo yabo. Ibyo ntituzananirwa kubivuga. Unundu uwo ari we wese uzabishyigikira, ntituzananirwa kumwamagana. Igihe kimwe muri jenoside aba uwo muryango murimo n'iki mwiruka inyuma, abacurabwenge bawo banditse ibaruwa mwebwe muvuga ngo turamagana gukora jenoside, nimukorana nabo ngabo banditse ayo mabaruwa. Ibaruwa ya mbere banditse yavugaga iki? Turamagana umuntu wese uzaza gutabara abatutsi mu Rwanda bicwa ntabagihari. Abanyarwanda bari barimo kwicwa muri uko kwezi kugera na nyuma yabo bangana iki? Abanyarwanda barimo kwicwa kwa Mugwera mu kwa gatanu bangana iki? Ibaruwa mwanditse mujyana muri nasiyozini ibuza nasiyozini gutabara, se muragira ngo Abafaransa aribo bazongera guhaguruka baze ku ngufu gutabara Abanyarwanda? Icyo tuvuga ni iki? Hari uwo tubwiye ngo nibagende bamwambure ibyo yibye, turababwira tuti stop, muhagarikire aho ngaho, dore ibyo murimo gukorera Abanyarwanda bahoze mu gihugu nibi. Mureke kumarijinariza abantu, muragira ngo tuzasigare twitwa abasigajwe inyuma n'amateka, abasopi basigajwe inyuma n'amateka, igihugu cyacu kigarurirwe nabo bavantara bakunda ibikingi, bubaka amazu, bafata ibigo byose, bafata imihanda bayitirwa, bafata ibigo babyubake, bafata amazu bayubake, nturangira twitwa basigajwe inyuma n'amateka, natwe tujye dusaba ubufasha. Nk'uko muri ibi bihugu turimo n'ibi ngibi bya Canada na yose, harimo abo bita abasangwa butaka, aba autochtone, abasanzwe muri iki gihugu, niko tugiye kuzamera mu gihugu cyacu. Ariko tukaba dufite ibirundwa. Padiri Nahimana yabise ibirundwa, ariko njyewe simbita ibirundwe. Ikirundwe kiroroshye, ikirundwe byibura kiranyunyuza kikabyibuha,
nibwo ntimubyibuha, ni inguha. Ibiguha murabizi, bya bindi binyunyuza ariko ukabona kitabyibuye. Ibiguha byo ni nabi, bibinica inka, bikubita hasi ikazengera igapfa, kuko biba byanyweye menshi kandi bitabyibuha. Kirondwe cyo kigera kikabyimba kigatumba kikarekeraho no kunywa kigahanuka kikikubita hasi, ariko ikiguha ntikibyimba kandi gifata mu mayasha, handi hari amaraso meza ashyushya aryoshye. Niko mwebwe mumeze. Shikwa muduserereza tuzarakara, igihe twarakaye tuzababwiza ukuri, twarabakiriye nk'abavandimwe. Nimushaka rwose muzakora iki? Ntacyo mutadukoreye. Ubu icyo mutakoze ntacyo mugifite cyo gukora. Ntabwo tugitinya urupfu, ntitugitinya ibyo bikangisho byanyu by'amagambo yo kubeshya. Ntacyo mumaze, ntacyo bitumariye, ntacyo bizadutwara. Yaba ababafasha, yaba ababashyigikiye, yaba abaca inyuma muri za lobbying zidafite shinge na rugero, nta kintu bizadutwara. Turi agati kateretswe n'Imana. Kuva mwakwinjira ku itariki ya mbere, amaraso yaramenetse kugeza n'uyu munsi. Twarabakiriye nk'abavandimwe, mbisubiremo, murangije mutwereka ko muri abanyamahanga, ntacyo dupfana. Ibyo rwose ntabwo nkwiriye kubyiguraguraho. N'ababivuga bose n'abirirwa bahaguruka bahagaze, n'ababifitemo inyungu n'abaterankunga b'iyo migambi y'umwijima, migambi mibisha yo kutumara, abo nibo bananirwa gutanga inkunga yo kubohora Abanyarwanda, bagatanga inkunga yo kugurisha Ben. Amafaranga mwarasohoye, amamodoka mwaragurishije ngo bakunde barigise Ben. Ese ubwo mwibwira ko tuba tutabizi ngo Ben ngo niuhagarariye ngo agatsiko kahise? Yakoze uko ashoboye kose, atanga ubuzima bwe, atanga ubwenge bwe, akora uko ashoboye kose ngo aramire izo ngirwa mashyaka zayo cyangwa ngirwa platform zayo. Ariko icyo mwamwituye ni iki? Suko muri gisa akabura burundu umuryango ukamubura, abanawe bakaba bari imfubyi? Ibyo ntimuvuze impamvu Epimake nta mushobora n'uyu munsi akiri umuyobozi muri mwe. Hanyuma muraje mwigize beza ngo muje ngo kwamagana politiki y'ivangura. Ivangura rirenze iryo ni irihe mufite? Mwebwe ritwara n'aba, mu gihe twebwe tuvuga tuti nimuhagarike nyabune. Mase mwakwisangiye bagenzi banyu hari i Kigali, mukajya gukomeza iyo migambi yayo, ko n'ubundi ntawe uzi icyo mwahunze. None nitureke kubivuga ngo kuko byangiza Abanyarwanda. Nimutubwire namwe icyo mwahunze. Mwe mwari muri ibyo biganiro, mwahunze iki? Mwahunze iki? Uko nabivuze uyu munsi ni nako biri, abazitambika imbere y'iyi gahunda yo kurengera Abanyarwanda bari mu gihugu no kubatabariza, tuzabarwanya nk'uko turwanya FPR. Ibyo rwose habeho bloke ebyiri zigaragara. Abashyigikiye buri butegetsi n'agatsiko kabwo, abo nama baba yabo n'ababukomotseho n'abavandimwe bagifitiye abavandimwe n'ibisanira, banagitegereje ko Kagame bimenyekana ko yashyinguwe bakajya kuyobora, bari muri za diru zabo zo kujya gutegeka mu Rwanda, ndetse n'abamaze gucurisha amakote n'amakostimu n'amakaravati yo kuzajya kurahira. Abo urwo ruhande rwabo rugihariye, hasigara urwo rubanda rugufi ruri hano dutegereje yuko ibintu bihinduka, bigahindukira rimwe tukicara mu gihugu twemye, gihugu cyacu, tugasubiza Abanyarwanda ibyo barimo kwamburwa, yaba amazu, yaba amasambu, abayasenyewe Leta ikabishyura, ababuriwe abantu biciwe abantu bagahabwa impozamarira, ababuze ubuvuzi bakabuhabwa, abanyeshuri bahawe uburozi bakaburuka tukabaha uburezi nyabwo. Ibyo ngibyo byo kuvuga ngo nidushyire hasi ngo ibyo byose ngo amateka ngo tuyahe gatatu ku ijana, ariko muteye n'isoni ngo hanyuma ngo twikomereze tukureho Kagame tuzabe tubigane. Muratwica mutari mwagira intwaro, mwarazitaye muri imbokoboko. Nimumara kwicara ku butegetsi tubafashije harya bizagenda bi, muzatunyuza hiya rwero naho muzatwohereza. Hey, Kayumba azamara kwicara ku ntebe, ubu ngubu urabona imigambi ategura mwijima, azicara ku ntebe hanyuma namara kwicara bigende bi, ngo tubireke tubivugira hanze.
birangire dusasa inzobe igihe uwakoranye n'umuntu uzi ko yahindutse ni kimwe na bira bya FPR twarayakire tuzi ko ari abanyarwanda bahuye n'ibibazo badusize mu gihugu baragarutse baradusanze nibyo baravuze bati mwese mwari biteramwe bari mu gihugu oke turabyihanganiye vuga tuti ibyari byo byose mwarababaye muzi cyuhunza aricyo none twese twisanze hanze nk'impunzi baratwejexe batujugunya hanze tugeze hanze abo batwoherejemo nabo baradufata nk'ibitera hamwe n'ibipinga n'ibyicanyi byose bibaho kavuga ko turi guhembera genocide dufite mbese ingengabitekerezo ya genocide kuko twavuze tute bari mu gihugu kuri itariki barimo bararengana bararenganywa n'aka gatsiko k'abasajya igihe utari muri ako gatsiko bigutwaye iki ko nta wigeze avuga yuko abasajya bose ari babi ibyo byumvikane neza ntabwo tuvuga ko abasajya bose ari babi turavuga ko agatsiko k'abasajya gakoresha ahubwo mwe nimwe babi gakoresha mukitwaza izina ngo murimo murarengera abantu byagenda bite igihe abo bayobozi banyu baje bakavuga bati twisubiyeho Kagame twabonye ububi bwe tukagira ngo ni abantu dufatanyije nabo mu kanya nka kugumbya bagatangira kurigisa bamwe muri twe abandi bakiruka abandi bagafungwa abandi bakicwa iyo niyo politiki rero itavangura none se tubiceceke oya ntabwo tugomba guceceka kuko iyo ntabwo yaba ari impinduka tuzaniye abanyarwanda Banyarwanda rero ndumva mbaganirije ntabwo dushobora gukomeza kuzemera ko abantu ubugira kabiri bagambarira abanyarwanda tubibafashije ubwa inshuro ya mbere twasabye abanyarwanda twasabye ubutabazi turi mu gihugu amarira yacu yumvwa n'isi yose mu gihe woniyiteguraga kuza kudutabara agatsiko sajya kohereza Dusaidi kohereza na Gahima Gerard bajya muri Nations Unies ndetse babikurikizanya n'ibaruwa bajya kwisobanura ko nta bufasha bukenewe kuzitambika imbere y'izo nkotanyi bazamufata nk'umwanzi nawe bazamurasa ibyo byarabaye ku nshuro ya mbere abanyarwanda tubura ubutabazi abanyarwanda kandi babaga mu gihugu bamoko yose nibwire yuko iyo izo ngabo ziza yaba abo bahutu bishwe yaba abatutsi barimo kwicwa byibura aho byari bigize byari guhagararira aho ngaho ariko nyine abari bamennye umureti abari bamennye amagi bashakaga kurangiza kwimonogoza kurya umureti wabo bari bateguye ibyo rero ntibyabaye ngo umurenzaho wera ibijumba abanyarwanda turenzaho tuvuga tuti reka dukomeze twubake igihugu cyacu turakora uko dushoboye turitanga dutanga ibyacu dutanga abana dutanga imbaraga abasore turahaguruka dukora uko dushoboye tujya mu nzego z'ubuyobozi zidahemba zitagera zituvuga twubaka igihugu mu gihe abandi bari mu mubare wo kuzatwambura ibyacu kuzatwambura utwo twari dusigaranye utwo twari dusigiwe n'ababyeyi bacu none nyuma y'imyaka 26 turavuze tuti ariko nimurekera aho kutunyunyuza ngo two kubivuga kosa ririmo ni irihe niba tuvuga tutabanyunyuza naba abanyunyuzwa naba ikibazo kirimo ni ikihe ikibazo gifite wowe udashaka ko bivugwa niba hari ukundi wowe wumva wabivuga bivuga uti nyine mfite uko nabivuga ariko muve ku mashyari adafite icegezaho ntabwo turi mu ipiganwa rya politike kuko harimo ubuzima bw'abantu turimo kwerekana ibibazo iryo piganwa ry'amashyari y'inguyu yagize views nyinshi kuko yavuze ibi reka mpaguruke mbirwanye ntabwo twebwe ariho dushinye sinayo politique maze abajyaga bibwira ko shobora kuba ariyo yaba ari politique ya guverinoma y'u Rwanda ikora mu buhungiro muri ibeshya siyo politique nta naho bihuriye iyi ni communique izi ni communique dutanga ni integuza ni inkuruza kimwe nuko twavuga kuri politique y'uburezi kimwe ko twavuga kuri politique ya mituelle de santé ko twavuga kuri vision 2020 ibi nabyo byinjira muri politique ya guverinoma yacu niba tuvuga tuti abo bantu baturutse hanze bakaza bahagera bakirema gatsiko sajya kakaza kakaduhemukira kagahemukira na bene wabo kazanye kagahemukira barundi kaga ubu tubabajije abana b'abarundi
abana b'abanyarwanda, abana bavaga mu gihugu baje kubafasha mwakubise udufuni, mwebwe muri hanze mwadusobanurira iki? Wowe nkawe uzo hano ugatangira kuvuga ngo turi mu ntuza politike y'ivangura, mwe muri hanze nimubanze mbese munadusobanurire abo bana bitwaga bate, bitwaga nani? Byose mujya mubigereka kuri Kagame? No way, ntimukajye mubeshya. Kigaha n'igihe tuzagera tugasanga na n'uwo Kagame hariho byinshi munamubeshyera, harimo byinshi munamubeshyera. Kuko Kagame ntabwo ari umutekinisiye, Kagame si we wajyaga mu birunga adekiriva avuga ati uyu ni we mwanzi ugomba kwicwa, Kagame si we wajyaga kuri training ring ngo ajye gukora gushakamo abicwa, si we wabajyanaga ngo ujye kubakubita ifuni, ahubwo mwakubitaga ifuni abantu mukaza muha raporo gipinga twakirangije. Iki cyaje gifite amakuru, iki cyari muri MLND, iki cyavuye i Burundi gikorana n'abaparimihutu, iki cyari cyarigize cyazanye ivogonyo, cyazanye ikiburi, none twacije. Izo raporo mwamuhaga nawe byensira akaziha umugisha kuko mwari abatekinisiye be. Mwuvuga yumva ibyo bintu ntubidusobanure n'abagenzi bawe muri kumwe, ntabwo mudusobanurira aho abo bana bakubitiye udufuni kuko demayi niyo yabikoraga. Tubirenzeho noneho tugende twubaka igihugu. Okay, twarabikoze nabyo, umva ko tutanywa imiti, twarawunyweye n'uwo mutusharira, tubirenzaho ariko gusubira inyuma tangiye kuduhiga. Tuhigishije na Frank Mari, tuhigishije n'abo ngabo numvise ku maradiyo batazi iva n'irirenga. Umuntu agera hanze y'igihugu akumva ko kuba ari hanze y'igihugu bimuha kumenya politike no kuyikora, kaza akavuga akarondogoramo bacometse ku mashanyarazi nyamara arimo kuvuga ubusa. Ntabwo politike dukora ari politike ya Sajya Sopetya, no. Abasajya bari mu Rwanda yaba n'abari hanze ni inshuti zacu, turabana, n'amakuru menshi dufite nibo bayaduha. Abo turwanya ni agatsiko n'abagakorera bari hanze, mwebwe mukorera ku gatsiko, mwebwe mwirirwa murwanya iyi politiki, abo ni mwebwe turwanya, abo ni nabo tuzakomeza kurwana nabo kugeza igihe tuzabarandurira, hanyuma abanyarwanda twese tukabona amahoro. Maze mukanategereza mukareba ko abo basajya nk'uko twabakiriye kirya gihe binjiraga, nk'uko twoherezaga abana bacu, nk'uko bamwe bavuye mu mapirizo abandi bakava mu mirimo bari ba direkiteri bakajya kubasanga, mukareba ko batazabona uruhare rwabo muri icyo gihugu. Igihugu cy'u Rwanda ni igihugu cyakira abantu bose, kikaramukanya, kikemera ko buri munyarwanda wese ari umunyarwanda mu gihugu cye. Niko twabikoze, ariko ntabwo ibyo ngibyo ari ubuziraherezo. Igihe cyose uje uzarebe n'ibihugu turimo mwebwe mwabivuze muri hanze, ukabeshya ukemera ko uje muri iki gihugu, kuje kuba umunyagihugu wacyo, nyamara mu gitondo bakagusangaho ibitandukanye n'uko uhabanye kure n'ibyo wiyemeje n'indahiro warahiye yo gukunda igihugu ujemo, cya bindi byose watekerezaga bihinduka zero. Mu gihe rero aba bantu nabo baje tukabakira nk'abavandimwe, kandi kuko bari abavandimwe bagiye dufitemo bene wacu, barangize bakatugambanira, bakatwambura ibyacu, bakadufunga, bakatwica, bakatuburabuza, bakadutandukanya n'ubwo, bakadutandukanya n'abana, bakagutandukanya n'umugore n'umugabo, ibintu by'ubukeca utamenya. N'uyu munsi hanze bikaba ariko bimeze, ntabwo tuzabyihanganira, tuzakomeza kubivuga. Ubu twaratangiye, ntabwo tuzahagarara. Umuyaga w'impinduka uzabageraho, narabivuze, umuyaga w'impinduka kuri buri wese aho ari. Ntimukomeze kutwereka kuturangariza nk'imbwa bereka inyama bakayimanika mu giti ngo Kagame, ngo Kagame yarishe, ngo Kagame, Kagame, Kagame mwamugize nk'aho ari kigirwamana. Kagame afite abamufasha, afite Kagame afite amaboko ye, ni mwebwe. Igihe rero mumuhunze mugiranye ibibazo nawe, nimuze mudufashe, ahubwo turwanye ku gatsiko kuko mwahunze iyo politiki. Ariko mu gihe mwumva yuko mudashaka kudufasha, twaza no kubafasha, mukaduhinda, mukatwica, mukatugira, mukaturigisa, mukatwita amazina yose mwishakiye, kuko nta kindi tuba dusigaranye natwe ariko kwirwanaho. Niyo mpamvu nkangurira umunyarwanda wese aho ari hose
kw'isi uzanyumva nuza byumva igihe ntazi icyo ari cyo. Wahoze mu Rwanda mbere y'itariki ya mbere y'ukwezi kwa cumi muri 1990. Kumenya kwirwanaho no kumenya uburyo uburenganzira bwe agomba kubuharanira, tugaharanira igihugu cyacu ntawahutaje, tukavuga tuti bihagarare. Iyi ni gakondo yacu y'Abanyarwanda, ntabwo mwifiteho uburenganzira kuturusha. Turabyumva mwari mwarayihejwemo. Nize rero ngo mumere nka ba rutahuriramundu, mufate byose, mwikubire byose. Iyo niyo mesaje ndangije ntanga. Iyo niyo mesaje mvuga ngo ntibizongere kuba ubugira kabiri. Rwose kabiri kabiri mu rugo rw'umugabo ni ukumukabiriza. Mwatubujije ubutabazi kudutabara igihe bya bishuga mwaduterereje byari birimo bitwica byica umuhisi n'umugenzi. Uyu munsi ibyo bishuga bimwe murafatanyije, ibindi muri mwe birimo birakomeza uwo mugambi. Turongeye tusabye ubutabazi, muritambitse muti ntabwo ibyo bigomba kubaho. Nimuvuga Abanyarwanda bose, ipfuruta Abanyarwanda bose ntabwo bafite ibibazo bimwe. Ibyo bibazo by'Abanyarwanda bose nimubivuge rwose, ntawe uzabahagarika. Ariko ntituzinjira muri politiki yanyu, ariko ntabwo mwe kwinjira mu byo tuvuga. Iyo niyo mesaje ndasorezaho. Muzakomeza kubirwanya, natwe dukomeze kubisobanura, ni nabwo bizumvikana kurengaho. Ahubwo buri muntu wese azagira amatsiko yo kuza kumva ibyo bintu murwanye, kuko icyo murwanya cyose cyose Imana iba yaragihaye umugisha. Harwanyije ubutabazi ariko turanga turarokoka. N'ubu rero muzarwanya ubu butabazi, ariko Abanyarwanda, abana b'Abanyarwanda bazabo byabanyuraho, bitabanyuraho, byanyura ku bandi, ubutabazi tuzabubona. Kamere nk'uko nsoza Moridekayi yabwiye Esiteri ati, nubwo utadufasha, nubwo utatuvugira, nubwo utadutabara, Imana izakoresha abandi kudutabara. Nubwo mwakwanga kudufasha, ntabwo dukangwa n'ayo maranka na mfite mwari mufite mwihaye. Nubwo mwakwanga kudutabara, nubwo mwabirwanya, nubwo mwaceceka, ubutabazi buzaboneka, buzaboneka. Imana izadutabara, natwe tuzitabara, kuko ubu twamaze gukanguka. Abari abana twarakuze. Ngaho rero mugire ibihe byiza, mugarure agatima impembero, mwibuke neza ko twabakiriye, dufatanya urugamba, dufatanya byose, ariko muza kuduhemukira. Ariko nk'uko dusanzwe tubigenza, umutima wacu w'Abanyarwanda bahoze mu gihugu, turababarira, tukakira mu muryango, tugakubita ibyuhagiro, tugakomeza kubana na buri wese ubyifuza. Ntabwo dushaka gukereya abanzi, ahubwo turashaka guca inzigo, tugaca urwikekwe, tugaca kugambanirana nk'uko uriya muvandimwe yabivuze. Amagambo nk'abiri atatu nsoza ni uko ntabwo turwanya abasajya, turwanya agatsiko k'abasajya nako, kandi ntitukarwanya n'intwaro imena amaraso, tukarwanya mu bitekerezo. Turarwanisha ibitekerezo, duhamagarira Abanyarwanda kugira ngo bagacharijinge. Icya kabiri ni uko Abanyarwanda cyangwa se abo twita abavantara, ni abahoze batari bari mu gihugu ku itariki ya mbere baje bateye igihugu, abandi batahukana n'intsinzi, aba akaba ari Abanyarwanda mu byiciro byabo byose, uko baba bameze kose, keretse uwabasha kwerekana ibindi bimenyetso bitandukanye n'ibyo, aho twamwumva nawe kuko yaba ari Umunyarwanda. Nk'uko nabibabwiye ubushize ko harimo n'aberekana ko bamwe muri bo atari Abanyarwanda. Ibyo rero twebwe turacyafata ko ari Abanyarwanda kuzageza igihe tuboneye ibindi bimenyetso n'izindi deba zitandukanye. Ikindi navuga ni uko ubu ufite inkota mu ntoki, uyifite ikirindi ni agatsiko sajya, ntibirahinduka. Ntimukangwe na Kazura, ntimukangwe na Nyiramongi, ntimukangwe na Nyakarundi. Abo ngabo barakorera agatsiko k'abasajya, akaba ribi bayibingira,
bande bose bariya nibo bagifite ubutegetsi cyari mu kiganza cyabo. Niyo mpamvu tubasaba ngo ushire nkota hasi, mwibuke ko icyo gihugu ari cyo ingobyi iduhetse, icyo gihugu ari ingobyi iduhetse twese. Ntihagire uwo murenganya, ntihagire uwo mwambura ibintu, ntihagire umwitwaraho umwikomo. Tuzahora tubibukira iteka ko mwabonye umwanya mwiza wo kunga Abanyarwanda, Abanyarwanda babateze amashyi, Abanyarwanda babateze amaboko, babateze umutima mwiza, ariko mukabibigwari, mukananirwa kubikora. Rero mureke tubere kuko igihugu kiyoborwa, twunge Abanyarwanda, tubane neza, twongere dusabane nk'uko byari bimeze na mbere, kuko igihugu cy'u Rwanda n'Abanyarwanda bari bakirimo n'Abanyarwanda bakira kandi bakabana neza. Mwibuke uko mwakiriwe mwinjira muri CND, mwibuke uburyo mwahawe amashyi imihanda yose, Abanyarwanda babishimiye, si uko rero babafataga nk'abanyamahanga. Nimureke kujijisha no kubeshya Abanyarwanda. Mugire rero ibihe byiza, nabwiye amagambo akomeye, nakwisegura uyu munsi navuze amagambo akomeye kubera ibintu maze iminsi numva. Mbere yuko dusoza umwaka, nashakaga kubirangizanya n'uyu mwaka kugira ngo dutangire umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe dushyize hamwe kandi twumva kimwe impinduka twifuza ko igomba gukora ku mpande zose. Ntabwo tugomba kuba imbata z'amateka, ariko nanone amateka yacu ntitukwiye kuyirengagiza ngo tuyashyire ku ruhande, ngo utamenye yava ntamenye yajya. Niyo mpamvu rero mbifuriza umwaka mushya muhire w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe, nkawifuriza abasajya bose, aba Dubai, aba JP ndetse n'abatizidi. Nkawifuriza kandi by'umwihariko abasope aho bari hose, nubwo mwaba mudafite icyo gufungura, nubwo mwaba mudafite amafunguro y'ibyishimo, rwose mwizihize uyu mwaka tugiye gutangira, kuko uzaba umwaka w'impinduka, uza mwaka uzaniye byinshi Abanyarwanda. Rero abo basope aho bari hose, mbifurije kuzagira ibihe byiza ku bana babo n'imiryango yabo, ndetse nabo bavandimwe baturutse hanze, nabo mbifurije ko bazasura abo bashoboye bose, ndetse bakiyemeza les nouvelles résolutions z'umwaka w'ibihumbi na makumyabiri na rimwe zo kutazongera kugira uwo barenganya, uwo bambura isambu, uwo birukana ku kazi, uwo bafatira CV bakayihisha munsi ya tiriwari kugira ngo atabona akazi mu bigo bikomeye bya leta, yaba mu ngabo, yaba mu gipolisi, yaba hehe hose. Dusangire ubutegetsi, dusangire ibyiza by'igihugu. Mwari kumwe rero nanjye Jean Paul Ntagara, ukomeje kubagezaho ibi biganiro kandi nkaba ntazahagarara igihe cyose u Rwanda rutazaba rutekanye, igihe cyose u Rwanda rutazaba rufite amahoro n'ubumwe ku Banyarwanda bose nk'uko twari tubifite mu bihe byashize. Bye bye rero nakagaruka, mugire umwaka mushya muhire w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na